Umunsi umwe Bakame yafashe umwanzuro ihita ijya kureba umusaza witwa Majyambere wari utuye mu ishyamba. Gusa impamvu nyamukuru yari itumye Bakame ijya kureba uno musaza witwa Majyambere ni uko uno musaza Majyambere yari afite ubwenge bwinshi ku buryo yategekaga ibiri muri iryo shyamba n'ibirikikije, ndetse iyi akaba ariyo mpamvu Bakame yagiye kureba uno musaza witwa Majyambere kuko yifuzaga kumera nkawe. Ntibyatinze Bakame yashyitseyo, ubundi igeze imbere ya wa musaza itangira kumubeshya iri kumutera injuga. Bakame murayizi ku njuga itera iba yagiye kure. Ibi iratangiye ati: "Wa mubyeyi we, nabonye udasanzwe." Undi ati: "Gute se Baka?" Ati: "Rwose ntabwo usanzwe, ibaze kuba ufite ubwenge ubasha gutegeka ibiri muri iri shyamba n'ibirikikije." Undi ati: "Ni ibisanzwe ariko." Bakame nayo iti: "None se wa mubyeyi we, wakwihanganye ukama kuri ubwo bwenge ufite, nkareba ko nanjye nabusumbya inyamaswa zose ziri muri iri shyamba, nkareba ko nanjye naziyobora nkazitegeka." Uwo musaza nawe ati: "Iyo mwana wanjye, ni uko bimeze." Ati: "Ntacyo nakwima nkifite." Uwo musaza yazanye agaseke, azana icyansi, azana n'inkoni ndende cyane. Ubundi atangira kubwira Bakame ati: "Umva rero Bakame, ubwenge usabye ndabuguha, ndetse rwose ntabwo biri buze gutinda. Ariko mbere y'uko nguhereza ubwo bwenge, ugiye gufata yino nkoni uko ireshya urabibona, uzane inzoka ireshya nkayo. Ubundi ufate kino cyasi ureba, ukizanemo amata y'imbogo. Ubundi ufate kano gaseke, ukuzuzemo utunyoni, utwuzuzemo twinshi." Ibyo bintu buno musaza yari abwiye Bakame nubwo byari bikomeye, kandi koko byari bikomeye gupfa kubona amata y'imbogo cyangwa utunyoni twuzuye kano gaseke, inzoka ireshya nk'iyi nkoni, rwose byari ibintu bitangaje kandi bikomeye. Bakame rero yo yarabibonye rwose yumva ibi bintu biraciriritse, kumva ko yafata inyoni ikazuzuza mu gaseke, ibyo ni ibintu toto, ni nko kunywa amazi. Bidatinze Bakame yahise ifata icyemezo cyo gushaka ibyo uwo musaza yitegetse, ndetse nyuma y'iminsi mikeya Bakame yaje guhura n'utunyoni twari turi kurya ubunyobwa. Bakame nayo rwose ku mayeri yayo itangira kubeshya zino nyoni zitera injugati ati: "Mwa nyoni mwe, mureke mbasetse, ejo bundi mperutse guhura n'umugabo barambwiye ngo ati ngo hari inyoni ngo zakuzura muri aka gaseke. Nanjye ndavuga ati wa mugabo we, warajya ureka kubeshya koko? Niko inyoni nkurikije ukuntu zingana, ukuntu zireshya, nta nyoni zishobora kuzura muri aka gaseke." Izo nyoni zumvishe ukuntu Bakame zisuzuguye rwose n'ukuntu azubahutse, ubundi nazo zifata iya mbere zihita zinaga muri ka gaseke. Ariko impamvu zino nyoni zagiye muri aka gaseke ni uko Bakame yari ari kuzisebya, asebya ingano yazo ko zitabasha kuzura muri aka gaseke. Iyi akaba ariyo mpamvu zino nyoni zagiye muri aka gaseke, kugira zemeze Bakame ko ibyo akeka ko atari byo, ndetse ibyo byose zikaba zarabikoze kugira ngo Bakame areke kuzisuzugura. Naho Bakame nk'inyagenge abonye ko za nyoni zuzuye muri ka gaseke, cyane ko zino nyoni nazo ziri mu bintu wa musaza witwa Majyambere yatumye Bakame, ubundi Bakame ivijira za nyoni cyagiye ziba ziri kwisuganya, ziri kwishyira muri ako gaseke. Ubundi Bakame iravijira neza, ihita ifata agapfundikizo, ihita ipfundikira. Umupangu wa mbere ubuciyemo. Ubundi ibyo byose birangiye, undi munsi ubundi Bakame ijya kureba imbogo, nayo irayijijisha ikoresha bwa bwenge bwayo, ubundi itera injuga, birangira rwose amata y'imbogo iyabonye. Ubundi ihita ijya no ku nzoka, Bakame itangira kuyibeshya, irayibeshya pe. Ubundi Bakame ikajya ibwira ino nzoka ati: "Ahora n'iki? Ejo bundi nahuye n'umugabo barambwiye ngo ati ngo uko ureshya gutya ngo wangana n'iyi nkoni. Nanjye ndavuga ati inzoka nzi, inzoka nzi rwose ntabwo yangana n'iyi nkoni." Iyi nzoka yumvishe ibabaye cyane kubona Bakame ari kuyisuzugura, ndetse kugira yemeze Bakame icyaha, ayereke ko rwose ibyo itekereza ko atari byo, yahise yizunguriza kuri ya nkoni. Ndetse Bakame itarebye hirya no hino yahise ifatirana ayo mahirwe kuba iyo nzoka yizungurije kuri iyo nkoni, ubundi ihita ifata umugozi, Bakame itangira kuzirika ya nzoka. Iyi Bakame rero yari yamaramaje ngo ibintu byose wa musaza witwa Majyambere yayitumye byose ibizane, kugira rwose wa musaza Majyambere ayihe ubwenge. Kandi koko niko byagenze, Bakame ku bwenge bwayo bya bintu twabonaga ko bidashoboka yabihinduye ibishoboka, ndetse wa musaza rwose bimugeze imbere aba arumiwe, aratangara da. Majyambere ahera akabwira Bakame ati: "Umva rero Bakame, ubwenge uri gusaba afashe ubundi nkongera kubwo ufite naba nkosheje, kuko rwose ukuntu wabonye amata y'imbogo, Ibi bintu bisaba ubwenge. Ukuntu wabonye ino nzoka, ibi bintu nabyo bisaba ubwenge. Noneho ukuntu wafashe zino nyoni, ye koyo webaka, ni ukuri kw'Imana rwose nkukuriyagaho ukuntu urusha izindi nyamaswa ubwenge. Yewe itahire, nta nyamaswa ikuruta. Bakame ikimara kumva iby'uyu musaza yatashye ibabaye cyane, ibabajwe n'ibintu byose yatunariye iri gukorera ikintu itabuze, ndavuga ubwenge. Nanone iyi ni intego yacu tugezaho zino video. Icyo usabwa ni ugukora subscribe, like, share ku bandi bantu, ubundi dukomeze kubana umunsi ku wundi.